ijambo ry'umunsi. Kwishyiriraho intego, urufunguzo rwo gutsinda. Kugira ngo usobanukirwe neza ibi, soma mu Bafilipi igice cya 3 guhera ku murongo wa 7 kugeza ku murongo wa 11. Isi yuzuyemo inama z'uburyo umuntu yakwishyiriraho intego ndetse n'uburyo yazigeraho. Kenshi izi nama zikaba zitangira zivuga ziti menya uwo uri we, wowe wifuza kuba we, ndetse n'icyo wakora ngo ubashe gutsinda. Intego y'umukristo ni ugutangirana imbaraga mu kubyiyumvamo ndetse no gukomeza kubitekereza ntarebe ku ruhande. Kubyiyumvamo anga bishatse kuvuga ngo ndashaka kuba Imana ishaka ko mbawe. Kugira intego kandi bikaba bishatse kuvuga ngo nzareba muri buri gice cyose cy'ubuzima bwanjye uko Imana imbwira ubundi nubahe. Aha hombi hatwereka ko tugomba kumenya intambwe Imana yifuza yuko dutera, ariko kandi tukisanga ntabyo twakoze. Ariko se nukubera iki ariko bigenda? Reka turebere hamwe impamvu zitandukanye zishobora kubitera. Abantu bamwe banga kubona umugambi w'Imana kuko bataba bawushatse, ariko abandi bo bakigirira ubunebwe bwo kubitekereza. Igisubizo kuri ibi ngibi n'ubundi kiraza ari kimwe, ni ukwita ku byanditswe mu ijambo ry'Imana. Nidufata umwanya tukareba inyigisho Yesu yatanze, turasangamo amabanga yose yadufasha kubana neza n'Imana ndetse no kumenya gupanga neza ahazaza hacu. Ibi ngibi rero bikabisaba ubwenge bwo mu mutwe ndetse no kubyitaho, ariko kandi tukatunizera yuko ibihembo byo bihebuje cyane. Kubura ukwizera ni ikindi kigusha. Igisubizo kuri iki kibazo cyo kubura ukwizera nacyo Bibiliya igifitiye igisubizo, kuko usoma Bibiliya ariko gake gake ugenda ukurikiza ibintu byose biyirimo. Nabyo bikaba biri mu bintu bitandukanye bituma tutishyiriraho intego. Ibi ngibi nabyo dushobora kubitsinda twibutse ko muri Kristo nta gitutu na kimwe kibamo, kandi ko ibintu byose nubwo byagenda nabi Imana iguha amahirwe yo kongera gusaba imbabazi. Urumva wizeye gukomeza mu buzima bwawe bwa Gikristo ukitwara nka Kristo? Urumva witeguye kwishyiriraho intego ndetse no gushaka nyako bijyanye no gutumbera icyo ushaka? Nakabuza niba ari gutyo bitekereza, Imana izagufasha. Imana iguha umugisha. Tangirana umunsi wawe n'ibyishimo watewe n'ijambo ry'Imana ukora subscribe hano kuri Nemi TV. Biroroshye cyane, ni ugukanda kuri ako kantu k'umutuku ubona, ubundi ikintu cyose dushyizeho ukaba wa mbere kukireba. Ntugacikwe n'ijambo ry'Imana tukugezaho umunsi ku munsi, komeza ubane natwe. Waba utekereza ko wahamagariwe gukora umurimo w'Imana? Wifuza inyigisho zacu se zisohoka buri munsi zagufasha mu buzima bwawe, cyane cyane zigukomeza mu bibazo? Umva wifuza kwiga ibijyanye na teolojiya ukamenya ijambo ry'Imana, intwaro yagufasha mu buzima? Duhereye kuri iki kibazo cya nyuma, niba igisubizo cyawe ari yego, ngufitiye inkuru nziza cyane. Iyi nkuru nuko tugufitiye ishuri rya teolojiya kandi wigira ku buntu. Mu ishuri ryacu harimo porogaramu zitandukanye zirimo nka Pastoral Studies, aribwo buryo wakwiga kuba umuvugabutumwa mwiza cyane. Tugufitiye kandi Biblical Studies, ariyo masomo atandukanye ya Bibiliya, ndetse na Christian Counseling, inama za Gikristo zifasha gukomeza imitima. Kugira ngo usobanukirwe biruseho, wasura urubuga rwacu arirwo wa@nemibibleinstitute.com, cyangwa se nanone ukaba watwandikira kuri WhatsApp kuri izi nimero 141 232 650 34. Wanatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelism@yahoo.com. Imana iguha umugisha.